byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze naho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Nangwe kwa rugozi nk'abandi sha. Sikira gisho maze cyaho cyagera mu muhanda. Ese wundi uvuye kutaje muri kirya gikorwa kane nabonye urundi rubyiruko rwa muhumuro rwa rwabyitabiri. Uravuga birabye kubaka ikiraro? Eh, usegese wumvuye. Ah, kanangara n'akije ntibizanshira ishati. Keretse nabuze mikoro nibwo ntashyashye. Ah, se. Kanangara byitabiri bikorwa nk'abiri yabifitiye abana benshi akamaro. Wumva udafite isoni? Ahubwo nyibwirira igihe muzakirangiriza nzaza kwinywera agacupa n'umusaba ko hazaba hari n'icyo kunywa. Mva mbese ahaganisha kananga uzaza ufatanye n'abandi burya ntako bisa uzi abantu bari bazitabiriye. Niyo baza atanga agacupa none ahubwo nzahagera maze nisomere ngende ntadabagishe. Hari hari abantu benshi uyu munsi baturuka ubumanzi na muhumuro siko n'Abatamuriza ariho yarari. Uramuvuze numva ngeze seseme. Ndagusabye ntukambwira uriya mutera mwako. Uzi ko ejo muri namuvuze mu gitondo yisohoka igare rigahita rimbirindura. Reba amakuru uko nabaye. Ese ibyo numvise biturutse mu kanwa ka Kananga? Uheroke nzira mu keshema we. Ye? Harya nakubwiye ko Batamuriza asigaye asenya ingo z'abandi? Ejo bundi yafashwe yasohokanye na Gatarama mu kabari. Gatarama? He, si nibyo gusa kandi hari n'ibindi bibi byinshi akora. Uzi ko ari we watumye Gatarama atandukana n'umugore we. Ibyo birantangaje. Ariko ibyo bigambo kurekana. Ubwo ntabyo waruzi? Cya ntabyo nahenze niwe mbyumvanye. Kandi twahoze tunari kumwe ko ntacyo yambwiye. Mba shashema. None se hari uwivuga mabi? Batamuriza yabaye ruvumwa ku murenge. Ntibishoboka. Yasinye ntakimuvuga mu kanwa kanjye. Kuko yamvuye ku nzoka neza neza. Cyangwa ahubwo umuhozamo. Ubwo se uramutsinze. Ntahe niba agiye ndarivuga. Noneho sinzi niba buri bugoro wa mahoro. Yeah? Rigare se nongera kuryicaraho ritansinda hepfo. Ashwi. Ariko nizere ko ibyo uvuga ari ibipari urimo gukumakana. Ubwo nari nzi ko dosiye igeze kuri ubu wenda kudutumira. Aho ntihindutse nk'ikirere. Kuriya nta mugenda umurimo. Umuntu wamaze ingo z'abandi azisenya se. Ahubwo abantu bakwiye kumugendera kure. Kananga rero jyewe nkubwire. Niba utaruzi uko nteye umenyera aha. Njye Shema nzirana na Munyangire. Sinjya nivanga mu bitandeba. Njye rero ntushatse kunshengezamo ibyo bihuha. Amara Shema n'inama nakugiraga. Cyane izo nama zawe Kana. Nifitiye amaso yo kureba nkagira n'amatwi yo kumva. Nzemera niboneye sinzita kuri ayo mazimwe y'abanyarumanzi n'abanyamuhumuro. Ariko ibyo giti ntibashyigize kigufi aho kirabeshya n'ibindi kana. Cyangwa ubundi ndakubaza iki? Umuntu waje none ubundi wabagahe kutajya buza kudufasha. Ndakuzi ubwo ari wowe wazanywe nuko wumvise ko hari inzoga zo gutaha iki kiraro. Kandi Kananga, mva mugenga di, inzoga se zirabuze nge sinshobora kuzisengerera. Aho wazapfa kurira ko natameye aho yanyeretse, maze urake kumvugiraho neza. Uyakomeza uteme niho Kana. Ego rati. Napimyeho urubingo twafatiye urugi. Mugenga, wagira ngo hari icyo. Kandi tugire turekera aho ndabona. Ibi ngibi ngira ngo birahagire. Twatashwe. Reba hirya hariya Kananga we. Uranyereka iki mugeye? Cyangwa se umenya narebye nabi mbabarira shaho Kana gushituriye ubusa. Mbabarira rwose ndibeshye. Wowe urabona uriya mukobwa uri kumwe na Gihana bagana hano adasana Batamuriza abapfa ko ndebera rwose. Uriya reka reka uriya wigenza amatereka mfizi ntaho uriye na ryaho ryo kwa Munyemanzi shaho mugeye. Barasa rwose ni Batamuriza. Kwari wera cyangwa nuramwitegereza aruzuye byo hahirwa Kananguza uzagira Kananga byakugendekeye bite ko imeshi gushiranye. Niba warabaye sendataze watubwiye tukagutera inkunga kaho abagabo bari hadapfa abandi koko urabura iki Kananga kutatubwira wabuze ikimeza n'umwana mu nzu tubwire rwose nimuhondeke mwabagabo mu Mugenga atabivuga. Urya koko bayivuze ukuri kwirengera kwibeshya. Ni ukwirengera impume mu nzu pe.
cyagenze bite amagambo yawe kagasobanutsera semfana ikindi bigiye cyangwa nataye gusa oye kurushinga ubwo muzi ko ndiyo cyane umuvuze ngo nibatamuriza naye nari ha ikibanza mu mutima wanje hanyuma maze najya kumva nkumva ko ari kwirahuriraho amakara kananga rero nkubwire niba ushaka kubaka uzirinda amagambo n'amabwire ya rubanda urampona se ntujya wumva bavuga ko nta butaka butagezwe intorezo sense eh abagabo ibyo ndabizi nayo mpamvu nanze kwemera ntiboneye ubwo mwari muzi ko batamuriza ariwe watanije gatarama n'umugore we aya magambo yawe ntabwo nyene nta mugabo ugira amazimwe uvuga wera uruvuga ibirindi bigaragara ntabwo mbyumva neza ndabaje ryiko nangira n'abanje guhakana bibaye byo ko namenya ko ibintu byacitse nta wakwizera ndi koko akobwa barabwo yangaho reka kananga tubwire bapfakure niba yarabanje kubihakana se yageze ahabyemezwa n'iki katari byasobanura dusobanurire jewe nabyibwiriwe n'umuntu nizera udashobora kumbeshya ngo yabonye batamuriza na gatarama inshuro nyinshi basangira amayoga mu tubari ubwo surumba yarambeshye nibitiye gihamya kananga ngiye nakugira inama yo kutajya wemera ibintu nk'ibyo by'amagambo kuko hari abantu bashimishwa no kubeshyira abandi ni ukuri jewe nari narabyihanganiye nkomeza kumukunda ngira ni ntawe udakosa cyangwa se ahamagana akaba namubeshyira namuzinutswe nsanze abana b'abanyeshuri bamwanditse ku mugwegwe maze ntegeye hirya gato numva abana baragiye inyana bamukoronga ndamuhurwa neza neza ndamuhurwa pe bamukoronga ngo iki suba ubwo izi ibyo bamuvugaga ngo ninduta y'ikariso mu myumbati uwo nibatamuriza wa munyemanzi ibyo bintu babyanganiye kujya kuzana ngo ni umugeni reka mwe ko muraseka nk'aho mwababaye njyewe mbabajwe n'uko ntazongera kwizera uwo ari we wese kuko nabatamuriza najyaga mubona nk'umwari ntangarugero ikindi kandi nkongera nkababazwa n'izo nshuke z'ubu zitakigira ikinyabupfura zitinyuka kubyina nk'ibyo ku musozi ntihagira n'ugira ati musigeho aya bana bararengana niba mubyine yararwiyambitse rega niba mubyine yararwiyambitse rwose Chore, usawe kandi ninde wanyujije ibaruwa munsi y'urugi rwanjye reka ndebe ikivugara ariko se kandi noneho uyu wenda menya ari inde mana yanjye ngo nsigaye ndi iki aha abantu barabona pe rwose ngewe w'intabwo mbyumva ko mana na cumi iki cyatuma ibi byose bimbaho ko mana nanjye naragowe ubaye iki kurira batamuri wankinguriye ko agiye bashantari mushuti wawe ese ni wowe Shanta njyewe ni karibu urakoze ni amahoro ko wariraga byakugendekeye bite rwose tuzi umbwira icyari kikubayeho nshuti Shanta ndebera nawe ibaruwa banyandikiye ibaruwa mm. sarandebe kira ariko si ibaruwa itanditse wowe yanditse ntigire n'umukono we ni ibaruwa ki nawe ndebera wa mufandimwe ku mwari wari umwana ariko ukaba usigaye uri umwanda unyumvire nawe aha ni wowe batamuriza abenshi bishukagaho kuba igitego nyamara nakwibutsaga ko nta mabengeza ugiteye kuko bavuga ko uwigize agatebo ayorifu ubusa amagambo akarishye ninde wayanditse kuko nanjye ko ndebe ku byandenze Chantal kamameze ndebera umva rero tukimara kumenya ko usigaye witwa kazarusenya kuri iyi misozi
ndetse abagore bafite abagabo bakaba batagisinzira kubera wowe cyangwa ibyo ndi gusoma simbyumva. Komeza wenda urabyumva. Kankomeze. Twakoze iperereza dusanga ibivugwa ari impamo. Kwiki? Komeza bati. None rero tukaba tukuburira ngo ureke abagabo bapfumbatwe n'abagore babo. Ibi ntibishoboka. Urumirwa wari wasoma iki? Komeza. Aho kugira ngo bajye birirwa bagusohokana, izo bubatse zikaba zigiye gusenyuka. Batamuriza rwose gerageza ugarura ikinyabupfura wahoranye, wirinda bagushuka bagamije kukugusha mu moshya, niba kandi utisubiyeho. Unyumvira nawe. Abagore beza ba Muhumuro na Bumanzi bazaguha isomo utazigera wibagirwa mu buzima. Egoko. None surabona narezwaga n'ubusa Shanta? Yewe, aka ni agahomamunwa rwose. Ntabwo numvaga ko habaho abantu bagifite ubugome bungana gutya. Erega wamaye wumvise ibiri muri iyi baruwa gusa. Hari ibindi se? Icyakubwira ko nayisomye maze gukererwa na dative ibintu nk'ibiri muri iyi baruwa. Dative? Ariko azimiza nyine ku buryo ntasobanukiwe. Ubwo nyabusa wasanga abo batindi baramugutamitse. Ariko humura. Ufite inshuti nturi wenyine. Tuzagufasha kurwanya ibihuha. Nabashize hamwe akeye.